Nkiyo mitoma yose ubuteye jaja. Kandi wambaye impeta. Cyane. Ubi bintu bivuga buri munsi ugataha mu rugo akagutekera neza akakwakira. Oh, hopo, n'inkweto bakazikuramo. Aje utabura igigiti. Abakobwa bubu nabo rero bakeneye ibiryo batabivunikiye. Abahungu bakeneye amazu batavunikiye n'amamodoka batavunikiye. Mbese barashaka amana. Ako ntago ari byiza. Ntago ari byiza. Namwe icyo muri kurwanira muzakibona mumaze gukura ko nta cyubahiro muzaba mufite. Genda rumbya shaho. None se wagibagara yose. Uri nurumbya wagibagara yose. Oya. Niko. Nje mbagara kamwe. Eh. Kakarumba nyina ngo menye ko mumbya byimenyere. Gakiza kwica ndakura. Gakiza nayo. Uyu mugirago zawubamo. Eh? Kumva eh? Umuntu we uri umugabo nyine ugera mu rugo icyubahiro cyo ukagira icyubahiro rega bitewe n'iki n'iki imitsi kaba magufi kura aho ngaho gusa baza King Man ikaze kuri 10 to 10 TV ni R&B ndetse na Jaja umukamezi wakamejeje udasimburwa ubizi kandi ubishoboye mu mujyi wa Kigali turi kuri Quiet Haven Hotel aho twakiriye mama Sava Nasereka nkoze ikibazo kimwe. Nkiyo mitoma yose ubuteye jaja. Sawa dukomeze. Jaja nagari mitoma n'agaseve. Umukamezi wakamejeje. Udasimbura. Udasimbura. Kandi ubishoboye. Kandi wambaye impeta. Cyane. Ubi bintu bivuga buri munsi ugataha mu rugo akagutekera neza akakwakira. Oh, hopo. N'inkweto bakazikuramo. Aje utabura igigiti. Mama Sava turakwakiriye ikaze kuri 10 to 10 TV. Murakoze cyane, murakoze cyane. Mwaka mushya nubwo ushaje. Kuri twe, ninge ushaje cyane umwaka. Umwaka ni ushaje ntabwo ari wowe. Ya, murakoze cyane na mwaka mushya muhire. Aho utangiye neza? Ya, uyu mwaka na utangiye neza cyane. Cyane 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 ariko. Yego. Na utangiye neza pe. Quite Haven ni ubwa mbere cyangwa Mana ahantu n'ubwa mbere mpageze ariko bafite pizza. Nyine bafite pizza. Iryoshye. Yego. Ku bwawe ni so wow. So wow. Ni Nyarutarama rero ni ku muhanda ugana mu kwa Nyarutarama abantu benshi ngira ngo nago mwahayuba n'abo mwahayoberwa nuko hagera. Mama Sava. Karame. Ino munsi wa mbere kuri 10 to 10 TV. Yego. Ye kwiganirira mukanyu ti wambaye imeto gatera imitoma jaja ayo ibintu byo gutera imitoma jaja ni dore nibyo bitumye mbona nta kintu ari kwibwira none surumva jaja cyarageze kunyimbwira ngo azanyereka boyfriend we yego azamunyereka narashaje and nines ko nzaba marine no yisubire ho rero jaja nakazi kawe Kadoye kuri ako kantu mu minsi yashize Brian yavuze ko abagabo bubatse baza kureba bakobwa abakuye nyine kwisubiraho ko ibyabo abatabyumva ati sitaki ariko ubundi umugabo nago yari ububatse cyangwa umugore ububatse nago yareba umuntu badahuje igitsina akaba yamubwira amagambo meza nta kindi agamije cyangwa akaba yakwitwara neza cyangwa akaba abana neza nawe nta kindi kintu agamije juste uko gusa birareka nkubwize ukuri nta muntu numwe njya mbreminga kubera ikintu ari gukora cyaba kiza uri gukora it's up to you cyaba kibi ni ibikureba ntabwo nzi impamvu uri kubikora nushaka buri gukora iki akintu bimbye nabo bagabo bajya muri abo bakobwa kubareba nigendere none se urababuza bakiyongera kandi nabo bashaka ko bari kujya gushaka icyo batabona Ikindi niba umugabo ntabwo nshyigikiye abagabo bajya mu bakobwa pe yego ubatse ariko nyine abagabo bubatse bajya mu bakobwa abagabo ari divorce ya ntabwo nshyigikiye abagabo bubatse bajya mu bakobwa none se abagabo bubatse bakitwa ko bubatse nyamara batubatse cyangwa bubatse ku mucanga cyangwa ntabwo ari ku mucanga ni nko ku mazi hejuru uwo muntu ubundi ubwo wagiyemo wamugaya ahubwo buri wese nahagarare neza mu nshingano ze
ube mwiza imbere y'umugabo wawe ntagende, ube mwiza imbere y'umugore wawe ntagende, bisaba bihagije. Yego. None se ako karuvuze ngo ube mwiza imbere y'umugabo n'imbere y'umugore wawe, muri iyi minsi hari challenge ngira ngo zo story uzumva z'abasore bumva ko abagore bubatse bafite abagabo beza bafite imirimo myiza, you know, bo babakunda kurusha abagabo babo, n'abakobwa bumva ko abagabo bubatse bafite abagore beza ariko bahora mu gikoni n'abana akunda abagabo bubatse neza. Impamvu hari umuntu twahoze tubiganiraho kare ngo ndi umuvuge nawe n'uwacu niyo twari turi kuganira, arambwira ngo abahungu n'abakobwa b'iyi minsi babayeho nk'abantu bari bariho mu kubwa Mose yambutse Abisiraheli, yego, baryaga mana, ntago bakoraga, ntakintu baryaga ibiryo batazaho byavuye, yego. Abakobwa b'ubu nabo rero bakeneye ibiryo batabivunikiye, abahungu bakeneye amazu batavunikiye n'amamodoka batavunikiye, mbese barashaka mana. Ako ntago ari byiza, ntago ari byiza. Namwe icyo muri kurwanira muzakibona mumaze gukura ko nta cyubahiro muzaba mufite. Ase abo bantu bumva, wenda sinzi wenda ukuntu ubyumva, abo bakobwa bumva ko bakubaka barahari, sibyo? Kandi ku rundi ruhande nibayo bakubaka, ubundi ngo abantu nk'abo ngo bafite uwo yita sheri Sugar daddy, simbizi cyangwa sugar mami, na barutwe na ba blobe. Tuko tubona gutuzi. Hari sheri. Hari sheri. Hari rutwe. Hari rutwe. Eh, hari na blobe. Blobe. Eh, rero ukaba na sugar daddy. Ngo ni umusponsa. Ko se waba ari umutima. Se waba ari umutima urimo abantu bane cyarimwe. Na afite sheri n'irezo. Uzaga unafite umusponsa umwe, babiri, batatu. Ni musponsa mukuru. Ako nyine niyo mpamvu. Ehe. Niyo natanye nkubwira nta muntu numwe njya blaming. Kukina kora we ubwe yakitema ko agikora. Yego. Kiba ari kiza sinshobora ku blaming, kiba ari kibi. Ntabwo nshobora kugucura ubanza ngo mvuge ngo ibintu uri gukora kubera yuko uri kurya umugore amafaranga ukuze. Ngo ni bibi. Ntabwo nzi impamvu uri kubikora. Mana abantu muri iyi minsi bafite gahunda nyinshi. Sori gushuka baba. Ntabwo ndi kubashuka mani. Ubwo nawe ntabwo uri kwishuka. Uganiriza umuntu. Ndetse mama Sava, utarenga aho ngaho. Reba ukuntu usa. Yego. Reba umusatsi ufite. Reba rinete. Reba agapira wambaye. Reba ikabutura wiyambariye n'urukweto. Urebe n'inzara. Wenda inzara ufite, wenda sinzi wazikoresheje hehe, wenda utarenga aho ngaho. Nawe ni umusponsa. Oh ya. Njye nta muntu ujya unsponsoring mu kintu. Ukumeze. Njye ndabyimenye. Ikintu cyose ndabyimenye. Reka tubabanyakuri ubu ukuntu umeze. Urukweto. Nagari umusponsa. Urukweto nararwigura amafaranga yanjye. Njye nunantera umujinya ndabivuga. Urukweto nanariguze i Musanze. Sokisi naraziguriye. Yego. Ikabutura narayiguriye. Urenze amavuta. Ikintu ntiguriye. Ni uyu mupira. Kuko ni uwa kampani. Uratubwira ibyawo. Ndababwira ibyawo. Yego. Umusatsi ntago nawikoreshereje. Ariko umuntu wamukoreshereje ntago ari umusponsa. Twarahuye arambwiye, ndamubwira ngiye muri salo. Arambwiye ngo tugende ngo werekeze. Wa ntago ari brobe ubwo ngubwo. Ni umukobwa mani. Ni umukobwa. Ni umukobwa pe. Nyine ni umubebe w'umushuti wanjye. Arambwira ngo agiye kumpa umunsi mukuru. Nanasutse mu minsi mikuru. Yego. Ndamubwira nti okay, niba ushaka kumpa umunsi mukuru ishyura. Banza nari nkeneye akora mfite amafaranga. Ako sinzi impamvu nyine ari kubyagenze. Ntago ari ibintu twari twapanze. Ni bimwe ati wambaye neza mijana. Raybani narazi. Oya ni mama wazinguriye. Izi Raybani mama azizanye arebye. Yego. Arebye arazinzanira. Mange niniga nyine. Inzara, inzara nzikoresha muri beauty bond mu mujyi. Yego. Bw'abantu mujye mubagana. Ikorera mu mujyi muri mike. So nago ntago nkunda abasponsa. Ubuzima bwanjye ntago mbakunda. Sinkunda ikintu nakorewe n'umuntu. Yego. Nkunda njye mvunike mbone iki. Nibwo mbona agaciro kacyo. Ni nabwo nkirinda neza. None se ubwo tukiri aho ngaho, umukobwa yaba mu rukundo n'umusore, you know, utagira ikintu na kimwe, urwo rukundo nirwo mprefera. Nirwo mprefera njyewe, ubundi njyewe nanari mu rukundo buriya. Nandi kumwe n'umuntu
mbwira ati sheri waramutse ute wiriwe ute nibyo nta kuvuga ngo mpa amafaranga 100,000 urukundo rw'amafaranga ko rwabaye rwinshi mu bantu ntabwo urukundo mu kiro hagaciro ako njyewe urukundo najyamo ari amafaranga yo gufumbira urukundo rwanyu amafaranga se afumbira urukundo ate eh rekaye ayanjye so ntiyarufumbira nyine ayawe gafumbira uri mu mutima we naye gafumbira mu mutima wawe no kugira ngo urwo rukundo turufumbire neza ehe niba mbona ko gusohoka ari cyo cyatuma urukundo rwacu rwiyongera ndafata amafaranga in my pocket nsohokane sheri mubwire ngo spendi 300,000 byo gusohoka nge nawe muri we nihagira ikiyongeraho bizaba ni inyungu zanjye cyo nzanavunikiye kizaba cyaje yego nawe natekereza ko hari buyashaka gushyira ku rukundo nyine nimo zabikore mu buryo bwe ariko apana kuvuga ngo nguzana amaga sheri wampaye 300,000 ukanamukoreramo surprise kanamusohokanamo izo ni injuga none se byose byaba ari byo izo ni injuga yuko akayaguha abyumva kanamusohokanamo igikurikise watakubwira ngo no gusohokana mfite amafaranga oya urumva rega rwose ubu ngubu uko umutekereza cyangwa ibyo umutekerezaho nibyo yitekerezaho so kuri kumbe yimbira nka uzi ko mufite nuko mbizi yaga akaba uri kuri pending list na wamenye pending ese bari abari umwe bari benshi pending bari benshi byatari babyigana koko ese mama Sava aratukiraho ngaho ibi bintu byo gukura umu star with a big name no gukundwa n'abantu benshi kandi bose baza bashaka urwo rukundo nyine urwo waha a kabirwo waha b kabirwo waha a cyangwa bb ntabwo ngeze nkundo nyizigira oya hako harabumva ko ruko ngo uko juste eh ariko ngirwa rukundo ntarwo ngira nyine ubicagura gute kuba uyu munsi nge naza muri dm yawe nkabanza nka likinga amafoto yawe yose kuri instagram na okay umukobwa cyangwa se umugore ahava akagera teretwa n'abantu benshi yego guteretwa n'abantu benshi guhitamo nibwo nyine utekereza cyane nahitamo yukubera iki n'iki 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 nahitamo yukubera karitini na muwonyo nahitamo yukubera ko mbona ko iyi defagira nayihanganira nahitamo yukubera impamvu zitandukanye yego ariko ntago bane batanu babashyira ku murongo bose buri wese ukajya umubwira akose umugira n'akazi kenshi rero mu gitondo kubyukubwira abantu batanu ngo ndagukunda mwaramutse neza sheregwa makuru meza waraye neza se canaye naraye neza ndagukumbuye byatari ako nyene ngiye ku kazi ndagukunda umunsi mwiza iyo message ukayifowarding abandi batanu ko bari umutima bari kibi naze papa ngo papa sa ayirangiye kuvugishwa ko mama Sava akantu kabagarira yose kuko utaziriza n'indi zarumba ubwo nago ukeme ngenda rumbye shaho none se wagibagara yose uri nurumbye wagibagara yose oya niko nje mbagara kamwe eh kakarumba nyina ngo menye ko mu mbye bavyimenye gakiza kwica ndakurahe gakiza na uyu mugi nago zahuba niko ariko seriously nago ngenzi gukunda abantu be nago nzi gukunda abantu babiri ubu nago abagarire kujyana Dubai yakaraka ubagarire kujyana Gisenyi nago byashoboka ubagarire kujyana muri Nyungwe nago byashoboka ubagarire kujyana Tanzania nago n'umuntu nzi neza ko tuzagumana I Kigali ntawe tuzasohokera eh nkaba nzi ko gusa mpaye amahoro ampaye urukundo mukeneyeho ibyo byo kuvuga ngo za Dubai n'ibiki mana ariyo nzira ukurikiye nyine ntago wababura yego baba ari umurundo wabo ako kubera ko iyo nzira atari yo nshaka kuganamo nyema mfite ibintu mfoka sinzeho yego niyo mfoka sinze ku kazi kanje ikintu kimfasha gukora akazi kanje ni uko mfite uwo muntu umwe dukundana twuzuzanya tuganira byose ako mvuze ngo ndi mu kazi akaje mfite uwo tuzajya Dubai nshaka kuzatinda nkica akazi ko kwa papa Sava kana mfite akazi kenshi eh reka na mfite akazi kenshi niko mama Sava tukiraho ngawe na gatoya mu kazi mukora amafoto na video bigira imbaraga nyinshi mu minsi yashize twabonye video ya ketchup yafashwe na Julius Chita kuri Chita Magic nawe kuri Instagram amafoto nuko kuba amafoto yawe atajya vugwaho rumwe n'abantu abajya bavuga ngo ukunda kwifotoza ngo wifashe ukuntu abandi bati sinzi icyo tubonye ngirango no mu mwaka washize nyinshi nubu baracyazikora yego abandi bati mama Sava ahora muri kora biriya bintu ubundi
kuki oya biriya ni sawa biriya ni sawa ngenda nabyumva cyane kuko nta mugabo bigushyiraho se umugabo wikize ukuba wafatwa ukutari reka mubwize ukuri urumva nk'uwo muntu uvuga ngo yabonye ikintu none se ejo ndi ko nakoresheje ikanzu igera ku birenge mana usomagambo bavuze ikintu cyo nzi neza yego sabafana babivuga yego si comment z'abafana kandi abenshi babagabo ndabakunda ubundi mbakundira ko uwateye comment ku ikanzu ndende nawe utera comment ku ikabutura ngufi ni nawe utera comment ku ipantaro igufashe nyine nta nabo ntibazi icyo bakunda mana ibintu byose babareba negatifu gusa ako ntabwo ari bose ese gatoya ushaka kumbeshya ubwo umuntu wakubonye hari nk'amafoto nabonye wambaye kenda akagera hejuru bo ni kanzu wenda ngufi ya kwa imeze nk'ishati gera ahantu hejuru y'amaviho gatoya ahandi wambaye tini de sport imyenda ikwegereye nyine sibyo yerekana ubwiza bwawe ahandi wambaye iyo kora n'undi nawe yerekana ubwiza bwawe niyo kanzu yerekana ubwiza bwawe ubwo muri ibyo bintu byose uwo muntu koko ya buri kintu akora avuga ati koko mama Sava ni perfect none aha ngaha nyine nawe ibaza icyo kintu no kugira ngo uzarebe yuko abafana bagira utuntu twinshi nabo ariko bamwe na bamwe ndabizi neza ko ari bamwe na bamwe kuko naje kuba byinshi kugera igihe birambabaza ndamfata decision ndavuga reka ndebe abantu bakunda gukomantinga ku mafoto yanjye ndebye nsanga nibo bakomantinga kwa ketchup no bakomantinga kwa nowera no bakomantinga ku mafoto yose kandi bafite ibintu biri negative yego ndavuga okay nibara abangaba nyine bahoraho nta kintu bivuze nta nari muzabona umustari ya postinze ifoto ngo abureho comment imbi uzana badashyira comment imbi iyo na postinze abana banjye ariko iyanjye niyo nabo nambaye papa arankunda niyo nabo nambaye ikanzu imeze gutya niyo wambaye ivara niyo nabo nambaye ivara ntabwo buri kintu bavuga none ikintu cyansekeje wambaye ikanzu ndende witeye make up yego ati byo bi make up kandi bamaze iminsi bavuga ko wambara ibigufi wambaye ikanzu ndende nta make up wite yatusigaye usa nabi atumu sponsor yaragiye ati ubu ufite ibihe bibazo nta mafaranga ufite no ugasanga DM yuzu Yeah, navuze nti na okay na bacu ntago nkibitekerezaho cyane abafana bigeze kugera igihe nkajya numva ndabarakariye pe ariko nibo bantu nsigaye nkunda nyine aho hantu nyine juste nashaka kuko tugera muri ibyo bihe witwaraga gute urumva mufanira kwandika avuga ati ese kumbi urabizi hari nka comment wenda nguce mu jambo gatoya aturi kiraye cyangwa se comment wagiye uzibona cyangwa no muri DM we barabikora cyane ikiriho cyo ntago nagera kuri level kuba blaming ngo numve ko ari abantu babi numve ko banyanga ntago banyanga ni bobo umuntu avuga iki murimo nyine yego ntago ntago namurenganyiriza icyo yavuze kuko uretse kuba bijijisha ntago ari kenshi wambona nambaye icupa ndende ntago ikanzu ndende ko nta jupa n'imwe ngira ngewe yego ntago ari kenshi wambona nambaye ikanzu ndende imyenda miremire ngira niyo gukinana ntago ari kenshi wambona nambaye ipantaro nkunda amakabutura so what none zibwo ngubwo bigiye kumbangamira no kumbabaza nabireka ariko uri umuntu ufite umutima kandi mbiretse naba mbakunze kurusha uko nikunda kubera yuko njye nkora ikintu numva kiri kunezeza kwambara ikanzu igera nkumva nibyo bintu biri kunezeza yego mfite kubikora mfite kuyambara mfite kuba mbona ko imbere mana buriya njye nta nubwo nkunda umuntu mbwira ngo wambaye neza cyane ngo urarenze ntago ibyo nyine ntago nkunda ntago nizerera mu bandi bantu njye niyizereramo yego numva ko niba nateguye kwambara ukweto rw'umukara n'ikanzu y'umweru n'isakoshi y'umutuku mba numva nyine ko ibyo bintu ari byo byanjye ari byo bintu byoheye yego ntago ari uko nanga comments z'abandi nuko nanga gushimisha abantu cyane buri wese akubwira ibye oya kora yesa ko shumu twishyireho umukara niri bujyane n'inkweto adati ariko komeza ubitware gutyo none ushyireho ingofero y'urugara urabo wabahaye mana izo comment ntago nzikunda nizo ntakunda ubundi ntago mbikunda nyine ntago nkunda umuntu umbwira kwambara ibintu kubera yuko ari byo byiyumviro byiwe niyo mpamvu mbaho uburenganzira buri wese agatera comment ashaka
uwo mwenda naza uhaga nkawureka nakumva mbere nka wambara. Eh. Okay, ako kano. Bo, na wanya wambaye umupira ati Fine Records. Yeah, Fine Records. Mm. Ni company irimo Fine Media. Mhm. Uh-huh. Fine Records muri Fine Media. Arinje kukubaza. Ati uwo mukiri atarukanye na wa wundi wavugiye kwa cashier pizo kuri Max TV Rwanda. Avuga. Wa mukire wakubwiye ati ro mama Sava ati byo ko tuvugana batano mfitemo hano twaganira kandi hatari mu office. Oya, naga ni ya seriya naga kibukwe. Nyine uwo mukire wa Fine Record Oya, Fine Media. Oya, nagariwe uyu numukire mushyashya twahuye vuba. Mm-hmm. Wimico myiza. Ashafite imico myiza. Birarenze mane. Mane ari kuno umuntu afata abakozi ibi. Mane kubona ni ibintu birenze. Noneho we akibaza umuntu udashimishwa no kubona ugenda namaguru. Data si ibintu biba birenze. Noneho ya gufata ati ugiye gukorera hanga. Kubona icyubahiro yaguhaye hoteli yagufatiye yo kubamo. Kubona ni ibintu birenze kavuga se ni byose. None suko mama Sava wenda tutarajya na kuri Fine Record neza wenda tubinonosore ugatoya siwe tugiye kuvuga ariko umukire nk'uwo ngubo izo comportement nk'izo ngizo ntako byavamo byabishuko bitaba direct bikazaza mu minsi yahazaza ukisanga n'ubundi uwo mukire icyumba cyiza imodoka nziza mama Sava baguhe nabitekereza hari uko mbona ari njye bikorera gusa Yagari gya bigira byose reka ngo barugubika gwe niyo barugubura ngeso ubwo nyine nabikora kuri twese oya kubahungu batanu n'abakobwa 10 akabikora kuri twese akazavamo gashaka kugira ibindi yuririraho nyine ubwo azashaka itandukane ariko nago ariyo tageta afite numukiruzi cyashaka nyine afite amafaranga yo gushora zikazunguka afite target muri make yego kandi cyane ko buri umukinnyi aguhakurikije ibyo wamuhaye reka ngiye ngukinira nkurikije uko wa uko wamfashe ngiye ntariye ntago burya ngiye rwose no kwikimpera ya kamera ntago byavamo yaba ariyo mpamvu kwa papa Sava mwirekura cyane se mama Sava ubundi akantu ko kuba abahungu hano mu Rwanda n'abagabo ari abantu badakorwaho baba marayika gitsina gabo muri rusange mukobwa byari iwabo cyangwa umuntu ese undi wa mugana kuki mutavuga abahungu babyari iwabo ako kandi ubundi ukagira uti umukobwa byari iwabo kwatewe inda n'umuhungu yaba yitewe n'umuhungu ufite umugore yaba yitewe n'umuhungu biwabo nawo ubwo babyari iwabo none se gukeri mwingaruka zigeraho nuko retwe tuba dufite abantu nese bayerekana iki Hakaba nk'akantu kahita kaza no kugahanga kayerekana wabyara umwana umwe akajyaho akantu kabyaye wabyara ku ruhande uwundi akajyaho ahari abana ganga kaba isura baruzi ahari abana isura baruzuye ariko ntago nyine nanone ntibagakunde ku biriya nisesereza ubwo nago yemeranye n'abavuga ko abakobwa bo muri sinema cyane cyangwa abakobwa babyariye iwabo muri rusange iyo bashatswe baba bamwakuwe ese ubundi nawe ejo bundi niba nshaka nzaba mwakuwe diaspora konkobotse amerika kaza yiruka bakanshaka ati mama Sava muri burare burare iki cy'umweru cya kabiri nuri burare uti buraba bamwakuye eh mwararushye papa mwararushye pe njyewe ni muramuka mubonye invitation y'ubukwe bwanjye muzambare sinzabone comment mbibasabiye imbaba muzambabarire sinzayibone ko nzaba nashyushye ndi bize kuryo nyibonye bya disturbing ubu nyine bya disturbing bigatuma ntakora neza ubukwe bwanjye nje ni mubonye invitation y'ubukwe bwanjye nyine muzabyenjoyinge munyandikira mu message nyine utuntu twiza nyine akuri mukajye munatubwira ibintu muramubona tudakeneye ibintu byiza ashi none sina message zo arazo nabonye kwa biju bati kongo zusa ushima imana ngo uzarwubake nuko ningu
utwo dukoment itwo ora dushaka buriya nabo wabashyira hanze bakabaho nk'abastari nk'iminsi ibiri ukareba ibyo bakora wakumirwa usanga umuntu bikora kuriya avuye nko mu ngo nk'esheshatu ariko kuko tutamuzi ngo nawe tukuvuge suba ku Brianne yo Brianne njewe man zamugurira kana arabambirira sitaki kandi batumva bagihari nyine ntago barumva ko bazumva Brianne azabamfasha ako nuko rabafana mujye mutubabarira pe baduwa comment mbi mana muduwa comment mbi kandi ntago ari byiza yego impamvu twe tuba twavunitse tubaha ibibashimisha no kugira ngo namwe tujye namwe tubone niba koko mwishimye iyo nkenye episode ebyire eshatu enye eshanu ntaragaragara imbere ya kamera mbaganiriza nkaza kubaganiriza ugashyiraho comment gusigaye ngo wisetse ubusa ngusigaye man none nje narebye comment ngo niba ngutsigaye ngo nisetse nk'iki umva papa umuntu wanditse iyo comment yigaye kuko ntana rimwigeza mbona ntaseka narimwe yigeza mbona ntaseka kandi none kugira ngo mwemeze neza narimwe zana mbona ntaseka none ibindi bishyize ku rundi rwego oya nagaruka kubishyira ku rundi rwego man none se abantu uraseka ngo wasetse ubusa warakara ngo usigaye ngo wiyemera ngo nujye ushaka ngo kuganiriza abantu ngo wishime umaze kubyimba uraza wisize make up ngo wabaye kibutayisiga ngo wakenye abantu niki kibashimisha yego nyine mana nakunda ariko muri abacu ntawe twabashyira mama Sava yo ubutumwa mujya mutanga muri filme cyangwa mutamutsa muri filme nagihe bwakirwa nabi mu buzima busanzwe kenshi cyane abantu hari ababwacya nabi ngo tuba twatukanye ngo twigisha ngo ingeso mbi ngo z'ubusambanyi kandi ugasanga abantu turi kuba niba tuvuze ngo yafashe umukobwa ku ngufu ugasanga uwanditse iyo comment avuye muri gereza yaramaze imyaka ibiri wenda arafashe umwana ku ngufu ibona njye mita ndeba umuntu bivuze umutima wanjye nkahita mvuga nti umuntu yarababaye ayanditse ababaye bakoze ahantu hababaje kuri we bakomenya ahantu hibyahayirwa none se aho hantu reba nkiriya sentwa baga ya nyiragitariro anabuze bati rwose uyu mwazi gukina nk'umuntu wifata nabi nyine juste akumva ko ari biriya no mu buzima busanzwe abandi bavuze ngo iki ko wasomye izo gusa uza bavuze ngo umuntu w'umukecuru ngo ntakwiye ngo gukina ngo filime nk'izi ese mujye mwibuka ko tuba turi gukina filime muri atari ubuzima bwacu busanzwe mana yanjye nyine kuba izo message mutanga hari abo zitagira bakumva ko ahubwo ubwo nabonye nyiragitariro ubwo nabonye mama Sava shwana na papa Sava kuko byagenze uku ndashyika nawe hari scene cyangwa episode bigeze kubaho ngo sinzi ngaho ugiye papa Sava nawe ngo sinzi aho agiye biza kurangira nyine mugonganye mukuntu abantu nyine bakumva ko ari ibyo ngibyo juste ntabwo buriya ari ubuzima bwacu busanzwe dukina ahubwo ubuzima bwanyu dukina ibyo dukura mu buzima tubamo bwa buri munsi dukina ko umwana w'umukobwa twarinda mu rugo iwabo bakamwanga tugakina ko umugore yakubise umugore umugabo yakubise umugore bakajya mu buyobozi ubuyobozi bukabakiza tugashaka igisubizo cy'icyo kibazo tugakina ko umuntu w'umugabo atagakwiye gutereta umwana uri mu rugo nuko byakemuka dukina ubuzima busanzwe kubera ko ubwo buzima rero aribwo baba babayemo nyine niba bibababaza niba bibagendekera bite mana ubanza dukora ahantu habi ubu nta mufana urakubwira ati mama Sava nzaze ati mbona muri filime bitameze neza ati mukora utishima uti niki niki ta utishiki niki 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 ye buriya gatuza ndakarega n'umugogo nkagukwega sanaga byabura kwa bikubwira ko nyine kandi ntago mbibwirwa na benshi kuko ababimbwira banza babwira abagenzi bati ntuzirwe umuhamagara nicyo gihe mvuga nabi mu buzima abimeze bite uzanye sababu nk'izo ndagutuka mama Sava rwose nk'ubwiza ukuri yewe njye nkakubwira nti tutabazima gusengera dusoza rero twana ku musozo turi muri 2022 ndumva imyaka igiye kuba hafi uyu ni uwa kane muri sinema uhagaze bwuma umeze neza bwuma
rwose bavuga bati uyu mukobwa uyu muvyeyi ndo mudamu ndo umugore nako ndo umugore uyu mugore ati chaque fête ni femme eh ndo umukobwa uyu mugore chaque femme n'est pas une fille aho ntari bi no kugira France nda nawa undi ndumva ko simvuga uyu mwaka rero ingamba ni izihe nabonye urwunge twakabikomojeho abantu mu nkurwunge mu nkurwunge buretse mbanze mbabwira uburyo urwunge ibintu bihagaze uburwunge uri kurunwa wamara kurunwa amahirwe ndabikagenda neza mu kazi ukoze hasi unyibutse ubuye adusome ku mazi ngo nayo ningira kamazi yego ako kantu mujye mwamaze mvuga ati iyo umwe y'urugunge niki ubundi uragenda ukayitumwa nabonye asamusure arabyumva bati puse hinduka ingwe yego ntabwo tuba tubabeshye none warabitestinze se iyo ubundi uvuga ikintu watestinze reka ubu wahuye n'ipusi yahindutse ingwe kubera urwunge ibyo ni ibyantuza bya indi samusure yamamaze ariko njye mba ndi kubibwirira urwunge nago urwungeraga ntago ari inzoga izi ngizi ziba ikintu biki byose urwunge ni katanga wize kavanze n'ubuki ni akantu unywa ukavuga uti at least hano rwose ho nanahagwa none si uko utanga wize yongera umuvuduko w'amaraso cyangwa ituma amaraso yihutamo ukuntu ubwo ntago imitsi ihinduka amagufa aya ko munywa mubaho nabishaka ubuhekenya atanga wize zonyine ukavuga ngo oya si ukuzihekenya nyende kuvuga oya twebwe urwunge ego ni ikinyobwa gikoranye ubwenge ni ikinyobwa nyine kiba gikoze ku buryo nta kintu cyakwangiza mu mubiri kigufasha aho gukomererwa neza kumva n'umuntu uri umugabo nyine ugera mu rugo icyubahiro cyo ukagira icyubahiro rega bitewe n'iki n'iki imitsi ikaba magufi kuri aho ngaho gusa baza king man